Manika bitewe n'uko hagiye kuba inama ikomeye cyane ndetse yanabaye ku itariki 16 z'ukwa kabiri 2024 ndetse iri tangazo ryaje gusohoka. Iyi nama ikaba yari ihujwe n'abaperezida bari mu bwoko bumwe na bumwe butandukanye. Ni mu gihe umuperezida wa mbere wabashije kuba yayitabira ari umuperezida wa Ethiopia, ndetse iyo nama ikaba yaraje kuba yahabera. Ni mu gihe mu bindi bintu byakomeje kugenda bitangazwa ndetse bikagenda binavugwa mu buryo butari bwiza cyane, reka tubashe kubabwira ko ubu ngubu kugeza kuri izi saha abaje kuba bajya muri iyo nama harimo Kagame, Tshisekedi, Ruto, Lourenco ndetse na Ramaphosa. Bahuriye mu nama yo kwiga ku mutekano muri icyo gihugu ndetse cya Kongo. Abo baperezida rero twababwiye bose bakurikiye inama, ariko ibibazo byiza cyane by'ingenzi ndetse n'ibisubizo ntabwo babashije kuba babitangaza. Nimba perezida Tshisekedi yaremeye kuba bagirana ibiganiro no 23 none iyo nama irabera kuri telefone cyangwa irabera imbona nkubone iyo nama yabiri kubera yabwana mnyamakuru yabereye kuri online, ntabwo babashije kuba bahura gucya ku maso ku maso. Yego, none tuvuge ko imirwano isa naho yahagaze. Imirwano ntabwo twavuga ko isa nkaho yahagaze, ahubwo hategerejwe igisubizo cyihuse cyane kugira ngo babashe kuba abatabarana mu buryo bwihuse, aho kugira ngo mu bihugu bishinzwe kuzana umutekano bibe bitageramo uburangare nk'ubwo byabashije kuba byagira. Bwana munyamakuru. Okay, ni byiza cyane. Noneho none ubwo tufate iki nta kindi twafata, nta n'ikindi gisubizo twakwemeza, ni uko tugomba kwemeza ko perezida Tshisekedi asa nkaho ari umuntu wabashije kuba yagira agatima k'ikiremwa muntu kugira ngo abashe kuba yagira ibyo abandi atangariza cyangwa se abashe kuba yahesha agaciro k'ikiremwa muntu. None ushatse kuvuga ko perezida Tshisekedi adahesha ikiremwa muntu agaciro? Bwana munyama, ntabwo bishoboka rwose. None ubwo ngubwo dufata iki ko Sadeke nazo ziri kugenda zitinya zinahunga? Bwana munyamakuru, ko amakuru y'aka kanya nsomye ku kinyamakuru South Africa ni Sorede, icyo ni kinyamakuru cyandikira muri Afurika y'Epfo, kuko cyatangaje amakuru kiragira kiti muri RDC Sadeke ziri mu myitozo nyuma y'uko zimaze gukubetwa na M23 zongera imyitozo kugira ngo zihace umutwe twaje intwaro wa M23. None bwana munyamakuru, wowe ni gute ushingira uvuga ko nta namirwano ihari? Bwana munyamakuru. Oya, ubu umutekano uri kugenda uboneka mu duce tumwe na tumwe dutandukanye, n'ubwo izo ngabo za Sadeke zagiye mu gihugu cya Kongo zishaka kugira ngo zibashe kuba zarwana. Wibuke ko hari ibyagiye bituzuzwanya cyangwa se hagire icyemezwa hagati y'ibyo bihugu. None ubwo dufata iki cyemezo kuri intambara, bwana munyamakuru, ubwo nta kindi gisubizo cyihuse usibye ibi bibazo bigiye kwigwa ndetse bakareba n'uwaba ari mu makosa ndetse bakagira icyo babivugaho? Wibuke ko muri mu gukurikira inama yujuje ubuziranenge nuko nyakubahwa perezida Tshisekedi nubwo akomeje kugenda kuri urugomo ndengakamere yagize icyo atangariza ndetse akavuga ko umutwe wa M ari we wabashije kuba yagaragaza impamvu zitari nziza cyane. Yego, none turakora iki? Haragenda gute? Biragenda gute? Ese FB cyangwa se mu bindi bitangazamakuru bitandukanye ko byemeza ko perezida Tshisekedi yaba yarafatanyije na Evariste Ndayishimiye gukora jenoside mu burasirazuba bwa Kongo? Yego cyane rwose, akaba ari nayo mpamvu ejo hakozwe inama ndetse yaje kwitabira Cyril Ramaphosa, ndetse akavuga ko agomba kuzatanga umusanzu kugira ngo cya gihugu kiboneke mu mutekano ndetse n'ibindi bihugu bihuriye hamwe. None ubwo dufata iki, bwana munyamakuru? Nta kindi twafata ni ugukurikiza imyanzuro izasohoka muri iyi nama. Nubwo inama yabaye ejo, imyanzuro ntiyabashije guhita yahita igaragara, n'ahandi rero tuzakurikiza amabwiriza atarahangana. None ubwo ngubwo iki, bwana munyamakuru?
uko intambara bivugwa ko muri iki gihugu itari guhagarara ndetse abantu benshi batangiye kugenda bavuga bati perezida guhagarara kuba itari guhagarara, hari abari biyizeye ko bazakora bari kurya, abandi bagategereza kuko bavuga ibyo byose nago bagomba kuzarya akazi batarakarangiza, bagomba kuzareka akazi ibiyemeje bakazakarangiza bakabona kurya, ibyo ngibyo byose nabibizeza. Ariko nanone ntabwo twakwibagirwa kuri ibi bibazo byose biri guterwa na perezida Tshisekedi kandi ari umutwe. Ntabwo nsobanukiwe bwana Yuhi. Njye ndakubwiye ngo abari kuvuga ko byanze bikunze ko hatagomba kuba haboneka umutekano bitewe n'umutwe umwe, ubwo umutwe umwe nari mvuze ni Tshisekedi, ntabwo bigomba kuzashoboka, hagomba kuzafatwa izindi ngamba. Ubwo ingamba bwoko ki? Dore ko ingabo za M23 ubwazo zigaragaza ko perezida Tshisekedi ari we nyirabayazana w'ibi byose, bwana munyamakuru. N'izindi ngamba ni ukubahiriza amabwiriza n'amasezerano y'ukuntu ibibazo ibyaba biri gutunganywa ndetse bikaza no kubonerwa ibisubizo. N'ibindi rero ibyo bisubizo ni ugushaka M23 ndetse n'igisirikare cya FARDC bakabasha kuba babihuza bagashyira n'intwaro hasi uwo mutwe wa M nawo ukubahirizwa ndetse n'ibyo bagiye babakorera. Yego, birumvikana cyane kandi biranagaragara kubera ko perezida Tshisekedi wari wafashe ibyemezo byo kubabarira abaturage ndetse no guha agaciro abaturage byagiye bigarukwaho na perezida Tshisekedi ubwo yatangazaga ko abaturage bavuga ururimi rw'Ikinyarwanda bagomba kumanza guhabwa agaciro ndetse no guhabwa icyubahiro. Ibingibi byagiye bituma buri muturage wese utuye muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika ndetse n'ibihugu bitandukanye bavuga ko perezida Tshisekedi Tshilombo, perezida wa Congo, yabaye umwe mu banuye indi drone ya FARDC. Ibi bintu wowe urabitekereza wiki? Icyo navuga kuri drone, sina drone gusa n'indege zisanzwe zo mu bwoko bwa suke 24 zirahanurwa na 25 zigahanurwa. Rero kuba drone ya hash niko nasoma, niko nabibonye ngo ni drone ya hashi 24. Yego, iyo drone yaje guhanurwa na mudahusha wa M23 ubwo izi drone zahinduye sisiteme, bwana Yuhi, kuri ntabwo zikirwana kwa kundi mwari mubizi mbere. Ahubwo mujye mushimira M23, bwana Yuhi. Tujye dushimira M23. None M23 irakomeye kubona izi drone zituruka mu gicu ngo ziba ziri ahantu hejuru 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 hejuru, buri umuntu ubizi neza mujye mubimbaza njye mba nibereyeyo. Izi ndege zituruka ahantu mu gicu hejuru, ariko ntabwo zipfa kugaragara, ariko zikaza zifite target, ikaza ije kurimbura umuntu hasi ikongera igasubira yiruka. Iba ifite umuvuduko uri hejuru cyane ngo imanuka ihorera. Rero iyo uhuye na mudahusha uhushahusha cyangwa udasobanutse neza, arayihusha ikahita ihitana nka batanu. Ati igahita ihitana abantu batanu. None babasha kubakwepute nyine, nawe wumva ni ubuhanga bw'ingabo za M23 mudashobora kuba mwamenya wisiteme buryo General Sultani Makenga uburyo batozamo, bwana Yuhi. Ibi ngibi ni byo byatumye bashimira bikomeye cyane General Sultani Makenga, bwana Yuhi, kuko General Sultani Makenga niba ari umuntu ukomeye kuri ino si ya Rurema njyewe nemera, kandi muri Afurika niwe muntu rwose uzi gutoza ingabo zikayoborwa neza ku rugamba. M23 ntabwo ari abasirikare benshi, bwana Yoshi, icyo cyo akizi. Ibyo byo ndabizi yuko nta nubwo bananize igihumbi. Icya kabiri, M23 igendera kuri disipurine itarigeze ibaho muri Congo. Icyo kintu uracyemera, bwana Yoshi? Ibyo rwose ndabyemera. Icya gatatu, M23 ifite ishyaka ritigeze ribaho ku bindi bisirikare byo muri Congo cyangwa indi mitwe yitwaje intwaro. Ibyo shyaka wari tugaragariza ukaritubwira kugira ngo nimba turiyize hari igihe abakunzi babiri. Ishyaka rya mbere ndi kuvuga, bwana Yuhi, ni uko M23 aba yishukishije amafaranga inshuro nyinshi. Guverinoma ya Congo ikababwira ati turabaha buri muntu inzu, tumuhe buri kimwe, muhagarike imirwano, muduhe uduce twose mwafashe. M23 ikavuga iti ntabwo ibyo bintu twabikora,
abaturage bakomeze bajye mu kangaratete tugurisha ubuzima bwabo mu byo turwanira mu byo kwataye imiryango yacu tukaba turi kumwe n'abaturage b'iki gihugu cya Congo ntabwo twanze kujya gupfumbata abagore bacu natwe dufite abagore twa